Ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu, mbifuriza amahoro y'Imana kandi mbaramutsa mwese aho muherereye. Ngarutse kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana nk'uko bisanzwe, Imana ibahe umugisha. Rero ndagira ngo mbere ya byose tudatinze tubanze dusenge, hanyuma Imana iduhana umugisha. Turagushimiye, uri Imana y'amahoro, Imana y'ubutware n'ubushobozi bwinshi, uri inyembaraga, uri Imana ivuga bikaba, yategeka bigakomera. Tugushimiye kubw'uyu munsi mwiza uduhaye, warinze buri muntu wese mu ruhande rwe. Nyemerera mu kanya rero k'ijambo ryawe, Umwuka Wera bari utuyobora, mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera, amen. Imana iduhane umugisha. Rero uyu munsi wa none ngarutse kugira ngo n'ubundi twongere tuganire ijambo ry'Imana. Ndabasuhuza mwese aho muherereye mu mpande zitandukanye, ndetse buri wese abari mu Rwanda, abari hanze yarwo, Imana ibahe umugisha cyane kandi Imana ikomeze kubarinda. Ndabakunda mu izina rya Yesu, mukomeze mugubwe neza. Imana rero itugirire neza. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana uyu munsi wa none. Ijambo ry'Imana rigira umumaro, ijambo ry'Imana ni inkomezi, ijambo ry'Imana rirahembura, ijambo ry'Imana rigira umumaro cyane iyo uryumva ukaryumvana umwete, ndetse n'ubwenge bwawe n'umutima wawe bibasha kugira ikintu bihindura ku buzima bwawe. Rero ngira ngo tuganire muri iyi minsi imeze nabi, muri iyi minsi igoye, muri iyi si ubona ibibazo ari byinshi, ibyago ari byinshi, ndetse ukabona urwango rwabaye rwinshi, ndetse ukabona abantu wari ukundanye na mugenzi we barashwanye. Nta kindi kintu twakwiringira uretse kwiringira Uwiteka, kandi ijambo ry'Imana rikadukomeza. Rero Imana iduhana umugisha. Tugiye rero gusoma ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya Yesaya, tudatinze, mu gitabo cya Yesaya ibice byaho 29. 29 turasoma ku murongo waho wa 17. Nkuzaniye inkuru nziza nahawe kugira ngo nyikugezeho, kugira ngo ubuzima bwawe cyangwa se Mwuka Wera yongera abane nawe, cyangwa se wongere ugire ibyiringiro muri wowe. Imana iduhana umugisha. Umurongo waho 17 ku gice cya 29 hari ijambo rivuga ngo: hasigaye akanya gato i Lebanoni hakaba umurima wera cyane, kandi umurima wera cyane bazawita ishyamba. Imana ishimwe cyane. Turasubiramo: hasigaye akanya gato i Lebanoni hakaba umurima wera cyane, kandi umurima wera cyane bawita ishyamba. Imana iduhana umugisha cyane. Inkuru nziza nkuzaniye rero nivuga yuko hasigaye akanya gato. Ndatekereza utangiye kwibaza ngo ni akanya gato mu biki? Hasigaye akanya gatoya mu ruhande rwawe, hasigaye akanya gatoya mu bintu bikugoye, hasigaye akanya gatoya mu buribwe wari urimo, hasigaye akanya gatoya mu marira wabagamo, hasigaye akanya gatoya mu bushomeri wari ufite, hasigaye akanya gatoya mu rwango abantu bakwanga, hasigaye akanya gatoya mu mahoro wabuze. Nzanye ijambo rivuga ngo hasigaye akanya gatoya, niryo nahawe ngo nkubwire. We wari wihebye, we wumvaga umutima wawe utari hamwe, we wumvaga rwose amahoro wayabuze, nzanye ijambo rivuga ngo hasigaye akanya gato. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Hasigaye akanya gato ibyawe bigatungana, hasigaye akanya gato amarira yawe agaceceka, hasigaye akanya gato nawe ugahindurirwa amateka. Nimba ari ikintu kibabaza ni ukubona wisubiramo, wizenguruka, ubuzima budahinduka, ukagerageza wapi, ukabona ibintu byose ntibikunda, ubuzima bwawe bugahora busubira inyuma. Ariko nkuzaniye inkuru nziza ivuze ngo hasigaye akanya gato. Wowe wumvaga urimo kurwana n'ubuzima, urimo guhangana nabyo, biracyashoboka. Ijambo ry'Imana rivuga ngo haracyari ibyiringiro, ngo naho igiti cyatemwa kirongera kigashibuka. Iri jambo ndikunda cyane. Rero uyu munsi nkuzaniye irindi jambo nahawe ngo nkubwire, wowe unteze amatwi cyangwa uzatega amatwi iri jambo ry'Imana. Hasigaye akanya gatoya urugo rwawe rukubakwa, hasigaye akanya gatoya bana bawe bakiga, hasigaye akanya gatoya ababuze minerivare bakayibona, hasigaye akanya gatoya amahoro agahinda, hasigaye akanya gatoya umuntu wari warakwanza kongera akagukunda. Birashoboka, hari igihe abantu bakuvaho, ariko hasigaye akanya gatoya ukabona umwuka w'Imana yongera abagaruye. Imana ishimwe cyane. Hasigaye akanya gatoya inzira zari zarasibamye zigasibuka, hasigaye akanya gatoya. Uryamye mu bitaro ukabyuka ugataha, hasigaye akanya gatoya urwo rubanza rwawe rugakemuka, hasigaye akanya gatoya. Mbese ijambo rivuze ngo hasigaye akanya gatoya, nawe urishyire mu bintu byawe ubona byanyanyagiye. Ijambo ryavuze ngo hasigaye akanya gatoya ngo i Lebanoni hakaba umurima wera cyane, bisobanura ngo umaze iminsi umurima wawe wahingagamo urumba. Birashoboka ko umuntu ahinga akarumbya abandi bakeza, birashoboka ko utera imbuto ntiyere kandi abandi bayeza. Ijambo rero riravuze ngo umurima wera cyane bazawita ishyamba, umurima wera cyane bazawita ishyamba. Kubera iki umurima wera cyane bawita ishyamba? Nuko umurima wera cyane ishyamba riba ryaramaze gusa naho ryibitsemo ifumbire, ryari rimaze iminsi ridahingwamo ariko ryari rifite ifumbire. Mu gihe baritemeye bagiye guhinga rirera. Nje kukubwira ngo umaze iminsi mu bintu bitakoroheye, ariko hasigaye akanya gatoya, hasigaye akanya gatoya, hasigaye akanya gatoya ibintu byawe bigatungana. Nshuti y'Imana, hasigaye akanya gatoya abo badayimoni bazonze ubuzima bwawe bagasohoka bakakuvamo. Hasigaye akanya gatoya inzara wumvaga imeze nabi ku buzima bwawe bijya bishoboka Imana ikagutabara nawe ukagaburira abantu. Hasigaye akanya gatoya icyari kiri hasi kigashyirwa cyari kiri hasi kigashyirwa hejuru, icyari kiri hejuru kigacishwa bugufi. Imana iduhana umugisha. Hasigaye akanya gatoya. Ndagira ngo nkubwire ngo wiruha, witotomba, wikwiyahura, wikumva ko bicitse. Hari ijambo riguhumuriza. Muririmbyi yaravuze ngo iraguhumuriza humura. Aravuga ngo ibiteye ubwoba birahari. Arangije aravuga ngo ariko iminsi yabyo irabaze. Imana ishimwe cyane. Hasigaye akanya gatoya ibintu byari byaranze bikemera. Hasigaye akanya gatoya ibidashobotse bigashoboka. Hasigaye akanya gatoya ayo madeni akishyurwa. Hasigaye akanya gatoya imbaraga wabuze mu buryo bw'umwuka ukazibona kubera ko ntabwo uzi ukuntu uzagiye. Ariko hasigaye akanya gatoya umuruho wari ufite ukarangira. Hasigaye akanya gatoya. Imana iduhana umugisha cyane. Ntabwo nzi uburyo ki ubaye, ntabwo nzi inzira urimo gucamo uko ziruhije, ntabwo nzi ukuntu bikumereye, ariko hasigaye akanya gatoya i Lebanoni hakaba umurima wera cyane. Ijambo rivuze ngo kandi umurima wera cyane bazawita ishyamba, bisobanura ngo uzahindurirwa izina. Uyu munsi ufite amazina bakwita, ufite amazina bakwita, ni wa wundi utabyara, ni wa wundi udashaka, ni wa wundi utabasha kugira icyo yimarira, ni wa mushomeri, ni buri muntu wese afite izina yakwise bitewe n'ubuzima uhagazemo, bitewe n'umurima ukuntu warumbye. Izina, burya izina rijyana n'igihe uhagazemo, kandi izina ryiza wishimira ni iry'igihe uhagazemo bitewe n'uko ufite umunezero, umurima wawe weze. Ariko iyo umurima warumbye bakwita izina, izina nawe utishimira. Ndabizi ufite izina, ufite izina wa mugabo we, ufite izina wa mubyeyi we, ufite izina wa mukobwa we, ufite izina wa musore we, bitewe n'ubuzima uhagazemo, bitewe n'umurima wahinzemo ko warumbye cyangwa utera. Ariko ijambo riravuze ngo hasigaye akanya gatoya i Lebanoni hakaba umurima wera cyane. Turashima Imana kuko igiye gutuma umurima wacu wera. Turashima Imana kuko igiye gutuma ibyakugoraga, ibyakurushyaga hagiye kubaho kuruhuka muri iyo mitwaro. Imana itugirire neza cyane. Mu kanya gato ngiye gusenga Imana. Ngiye gusengera wowe umaze kumva ijambo ry'Imana. Ngiye gusengera wowe waruhijwe n'ubuzima, ariko wumve muri wowe, ndabizi watakaje ibyiringiro, ndabizi ntugifite ibyiringiro by'ejo hazaza, ndabizi wumva neza yuko ubuzima bwawe bwarangiye, ariko hoya hasigaye akanya gatoya ibyo bibazo ukabivamo, ibyo byago ukabivamo, ayo marira ukayavamo, ko kwigunguka kuvamo, wikwigirira nabi. Birashoboka yuko uyu munsi wararurira, ariko ejo mu gitondo impundu zikavuga. Hasigaye akanya gatoya. Haleluya. Reka mbabwire, burya bijya bishoboka yuko umuntu aba mu buzima bwe bukakaye, ndetse Satani akaza akakongorera, akakubwira ngo urabona Imana ikuze, akakubwira ngo urabona hari ikintu Imana mwavuganye, ariko hasigaye akanya gatoya kugira ngo urangize ubwo buribwe umazemo iminsi. Birashoboka kandi biracyashoboka. Ku muntu ntibishoboka, ariko ku Mana birashoboka. Imana itugirire neza cyane. Ndagira ngo nkusubizemo imbaraga. Nshuti y'Imana, ndakwinginze wikwigirira nabi, hasigaye akanya gatoya. Mu nzu wawe ndabizi ko ureba ukabona isi kuguyeho, ariko humura, hasigaye akanya gatoya. Ntabwo ari wowe ibyago bizahoraho, ntabwo ari wowe ibyago bizahora byokama. Dore umwaka urashize, ariko reka nkubwire ngo hasigaye akanya gatoya. nawe ugatabara. Ahari ubabaye muri uyu mwaka, ariko mu wundi mwaka wakwishima. Ahari ugize uburibwe muri uyu mwaka, hari mu wundi mwaka ushobora kunezererwa. Amateka yahinduka, burya ushobora gucya mu gitondo ugasanga urimo urakoresha uwagukoreshaga. Ni ibintu bishoboka. Imana itugiriye neza cyane. Ijambo rivuze ngo hasigaye akanya gatoya. Imana itugiriye neza, tugiye gusengana Imana. Hanyuma ugire kwizera, ugire gukomera, ugire kumva muri wowe ufite ibyiringiro, kandi wumve ko iri jambo rimanukiye wowe. Imana ishimwe. Rimanukiye wowe ufite ibibazo, rimanukiye wowe ufite ibyago, rimanukiye wowe wariraga, rimanukiye wowe watawe, rimanukiye wowe wajugunywe n'imiryango, rimanukiye wowe uri mu ahantu utazi ngo wahavanwa n'iki, rimanukiye wowe watekereza gukumva ubuzima bwawe burarangiye. Imana ishimwe. Reka mbabwire, abantu bakuvaho ibintu bikagushiraho, ariko Imana itakuvuyeho ibintu biracyashoboka. Bijya bishoboka ko umuntu asigara ahagaze gutya, ariko Imana ikuri ruhande. Ujye umenya ngo nejo bundi hari amateka yakongera agahinduka. Uyu munsi wa none nkuzaniye ijambo rivuga ngo hasigaye akanya gato. Imana ishimwe. Hasigaye akanya gatoya muri urwo rugo rwawe, uwo mugabo wagakizwa cyangwa uwo mudamu wagakizwa. Hasigaye akanya gatoya abana bawe bakagira ubwenge, utanga minirivare ariko bagatahiraho rwose. Reka nkubwire ngo hasigaye akanya gato. Imana ishimwe. Haleluya. Kandi hasigaye akanya gatoya izo nzira mbi wisangaga wagiyemo ukazireka, kuko hari imbaraga z'Imana zikuzaho, ndetse ibyari biri hasi bigashyirwa hejuru, ibyari hejuru bigacishwa bugufi. Ntabwo nzi cyari cyarakubase, ntabwo nzi cyari cyarakubangamiye, ntabwo nzi cyatumaga umutima wawe utishima, kirahari. Ariko nje kukubwira ngo hasigaye akanya gatoya. Tugiye gusengana Imana. Ba mu mwanya umwe dusenge, kandi ugire ibyiringiro hari icyo Uwiteka Imana agiye gukora. Ndagushimiye, uri Imana y'amahoro, uri Imana ivuga bikaba. Nyemerera umuntu wese wumvishe rino jambo, umukure mu buzima bubi yari arimo, muvane mu buzima busharira, muvane mu buzima bwa muryaga, muvane mu buzima bwari bumeze nabi, mu izina rya Yesu. Reka imbaraga z'Imana ziboneke ku buzima bwe. Uwariraga, uwari ushonje, uwari urwaye, reka Mana have mu buzima bari barimo, basubire mu bundi buzima bwiza. Kuko ijambo riravuze ngo hasigaye akanya gatoya uwahekwaga akigenza, hasigaye akanya gatoya uwari urwaye agakira, hasigaye akanya gatoya uwari ushonje akarya. Reka akanya gato kari gasigaye, Mana buri muntu wese atabarwe nawe, kandi neza yawe ibabeho. Mwuka w'Imana aganze ku buzima bwabo, bazagira amashimwe mu izina rya Yesu. Amen.